ibi bihe suga mbere bituzaho bigera mu hinayina bagakingira azafata imindi bakazamuka abantu bari mu bishasha barishwa n'abakiri umuryango n'ishiraho na irashira araba kandi baturanye bacu batuzize uko twari nukuvuga ngo rero iyi ntambara tuzayirwana imundura ubu turi kwirwanaho ariko hari umunsi kwirwanaho kuzahagarara tugatera tumeze nk'ibintu tuzotera tumeze nk'igihugu kandi ibyo tuzabikora tuzabona tumeze nk'amadubu niba mutundi bintu amadubu ntabwo ibi bizagarukira mu maboko yacu harimo inkota kandi iyo nkota izasogota abanzi bose batekereje ko ari twe bwoko bugomba kurimbuka mu maboko yacu harimo inkota izasogota kandi kabiri ibi tuzabihorera kugeza ku wa nyuma ibi kandi igihe cy'imbabazi kizashyirwaho iherezo ndashaka kuvuga ko inama tutenda kuyivaho niba hari abantu bibesha ko hari ibintu bibaye kuba bikise ngo kezuka wanadanganya nimba hari umuntu wibesha hano munsi y'ijuru hari ijambo yovuga hari ikintu yovuga noneho ngo abantu bagahinda imishitsi bakananirwa kurya bongo tuko tayari na tunaendelea na tutaendelea na mabadiliko yatakuwa kuba tuzira gusa ko turi abanyamurenge mu gihugu cyose ntawe twahemuke tuzohagarara ku kuri ntawe turenganyije nta muntu ubundi bwoko dusagariye ngo tumuhutaze ahubwo duharanira kubaho kwacu kuko dufite uburenganzira ntawe tugomba gusaba kubaho nta n'uzotubuza kubaho hano munsi y'ijuru hari ni ngombwa ko mutagomba gutwarwa n'impfu z'abana ngo zise nkaho bibamaze ubwenge niko bigomba kugenda ibintu byose bisaba ikiguzi kuko iyo bitagisa ntabwo mwari kuba muri hano sasa urya mbere umunsi abana bapfa mu Matanganika badahe barwana bakicirwa ku misego y'ibiraro abandi bakarasirwa munsi y'inka bari gukama izo zarabaye wa munsi mwa arerekeje ya nzira bavugaga ije iwanyu Misiri cyangwa mu Rwanda mukagenda ariko icyatumye mutagenda icyo nicyo gitumye duhagaze hano kandi duhagaze twese kugenda akabamudabara n'ababanjije n'abazabakurikira ntabwo bizadutitura nta nubwo bizaduca intege tuzakomereza aho ni maraso yawe ni mureme mushikama intambara umuntu arayitangira ariko kuyirangiza ntabwo ari akazi kiwe ushobora gusohora isasu mu muntu ukarikubita rimwe bikica umuntu cyangwa kugira ngo uzarigarure aho wari kumwe biragoye ndibaza neza ko iyi ntambara abayitangiye nibadasubiza inkota mu kuba bazazicuza ubuzima bwose ntabwo gupfa kw'abanyamurenge bazibuse bicwa na leta bicwa na bene wabo